Haba kuri YouTube, TikTok, Instagram, ndetse n'ahandi henshi hagiye hatandukanye ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ntabwo ushobora kuba wascrollinga video ya mbere, iya kabiri, iya gatatu, iya kane ubure kubura gusanga ari uyu mukobwa. Uyu mukobwa ari kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ni umukobwa ufite impano yo kuririmba, ni umukobwa ufite impano yo kubyina, ni umukobwa uvuga ko ari umufana ukomeye cyane w'umuhanzi Marina. Ntatinya kuvuga ko uwitwa Marina ari role model we cyane, ndetse uyu mukobwa no mu miririmbire agerageza kwigana uwitwa Marina. Uyu mukobwa afite impano idasanzwe, ariko yamenyekanye vuba cyane kubera indirimbo y'umuhanzi G-Taff yise "Aragitosa". Ni indirimbo yatumye uyu mukobwa imwubakira izina, kuko hari video yagaragaye uyu mukobwa arimo kubyina indirimbo y'umuhanzi G-Taff, bituma abantu benshi bamumenya, ndetse batangira no kwibaza: ese uyu mukobwa ni bwoko ki? Bituma agenda amenyekana gake gake, ndetse binarangira ataziriwe akazina ka Marina Muto. Reka mbumishe imiririmbire y'uyu mukobwa, mumbwire: ese uyu mukobwa ko muri kumva atari Marina neza neza wongeye akavuka? Ndakeka ni we wenyine ubizi, mbega ukuntu ateza ngo umusaza ni umujene. Ah, dami te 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 inanyewe ah, ni umusaza wanjye, ntacyo ibyo simbyita, numva bamupinga. Ah, uyu musaza n'agatege niba mu Aha ndizera ntashidikanya ko mubyumvishe ko imiririmbire, imyitwarire, ndetse n'uburyo akontorora ijwi ari technique Marina neza neza. Reka twitege ko mu myaka 3 cyangwa 4 iri imbere tuzabona uwitwa duplicate cyangwa se kopi y'umuhanzi Marina Debora. Ni umwana muto wise Marina Muto n'ubundi, akaba aririmba neza cyane style nk'iya Marina, afite ijwi nk'irya Marina, imyitwarire nk'iya Marina, ndetse n'umwana uri sociable cyane. Ndakeka mwumvishe ko n'imiririmbire ye ari myiza cyane. Niba wemera ko nawe Imana itanga umugisha, ndetse impano y'umuntu ikamenyekana igihe Imana yagennye, uyu mwana yatangiye abyina, akora utuntu tw'uduchallenge tugiye dutandukanye, ntibikunde, bikanga, ntamenyekane. Ariko ndakubwira ko ubwo iriya video yacicikanaga barimo kubyina indirimbo y'umuhanzi G-Taff, yafotowe n'umuntu bimutunguye, nawe ayishyira ku mbuga nkoranyambaga gutyo bitunguranye, birangira umwana bimwubakiye izina, aramenyekana nka Marina Mutoya. Mu gihe uyu mukobwa yajyaga afata video afite purpose cyangwa se ashaka kuba umusitari, n'ubundi bikarangira byanze, ntamenyekane. Ndakubwira ko niba wemera ko umugisha w'Imana koko igihe cyawo iyo cyageze uko byizana, ndetse bigakunda, buri kimwe cyose ukozeho kikakubera umugisha, nyamuneka kanda subscribe, ugende utanga na comment. Se uyu mukobwa uri kumva atari Marina neza neza? Mu myaka 3 cyangwa 4 iri imbere turaba dufite duplicate cyangwa se kopi ya Marina Debora. Njye nari Evode w'Abanyarwanda, iyi ni Mine Plus TV. Niba yemera ko umugisha w'Imana uzira igihe, ndetse nawe isaha yawe cyangwa umunsi wawe, wizere udashidikanya ko byegereje, nawe icyo uzajya ukoraho cyose kizakibe umugisha. Imana iduhane umugisha. Njye nari Evode w'Abanyarwanda. Si ibikabyo wumva nabivuyemo, ni wowe, ni wowe gusa, ni wowe, ni wowe wanjye. Ugiye kumbwira umusitari ukunda wumva wa performinga nkawe. Marina. Waririmba nkawe sure? Nagerageza.